kugira ngo mubagaragarize ko bishoboka, ariko kugira ngo bagaragarize ko n'intambigerageza ngajya guca inyuma, icyo gitanda nzajya kuraramo, n'undi mugore zakigwemo nayikwambitse nk'ikimenyetso cy'urukundo no kwizerwa imbere yawe, kandi Kristo abifashemo. Ndambagiza bwa mbere nabonye uri kunyigisha, nabwize ngo n'umufariseri w'umusore. Kuva uyu munsi nugira wasiwasi, ngiye wese wera ku musatsi kugera ku manono ku nzara nduwawe, rekana ubwoba naho uzakuntwara, nuzanshaka mu gitondo nduwawe, nujyana kumutwara tayarishuri wawe nijoro ntuvuge. Urifuza ibikoresho byiza cyane by'ikoranabuhanga kandi byuje ubuziranenge? Gana Active Technology Company Limited cyangwa se ATC, dore ko hano bagufitiye imashini z'ubwoko bwose, desktop na laptop, Cisco switch ndetse na Cisco routers z'ubwoko bwose, amaserveri, amaprinter, amaprojecteri, network cables, wireless adapter, amayekuteri meza cyane, RAM za mashine zose n'ibindi byinshi bitandukanye. Muri ATC kandi banagusanira ibikoresho byose byawe byangiritse maze bikongera bikaba bishya. Akarusho noneho uguze byinshi bayimugereza aho bijyanye na installation igakorwa ku buntu. Active Technology Company Limited baherereye mu mujyi rwagati ku muhanda w'amabuye uri imbere y'inkuru nziza munsi ya La Poche Hotel. akenshi n'ababyeyi baba mama bombo kwe mama buretse bamucaye gatoya ndabahamagara bamuse mu gicaro byanjye ko muri gucaye sero byicaro byanjye ndabahamagara byo gutanga impano ndabahamagara aba baby mama umusore wawe arakuze neza ndamwize yakuba ku rugo cyane ukoresha ubwira uzayimusaba uburenganzira ntabwo uzajya winjira mu rugo rw'ushaka oya uzajya ubanza uganiriza n'umugazana nzabanza gusaba uburenganzira aruzuye amashyi menshi mu Rwanda basi nibaguze mu musore mu biganza bya Kristo. Bibiliya iravuga ngo umusore azasiga papa we na mama we agende aje kubaka urugo rwe n'ubashakanye. Amabibi bisa inuza bijyanye no kwasabye uburenganzira mu mwashakanye ntabwo ibiganza ngaha Imana y'urugo mu ngero
Imana yamundaje ngende bahe imigisha myinshi. Mariya sikazacike mu rugo rwanyu. Amata arandi basore mufite inyuma murabafite barahari benshi badada mupo. Amena. Abasore ko basigaira, abasore ko mutaje, abasore ko mutaje negeje umusore kumwe musigaye mwicaye. Abasore bagerageza abasore muzi abari banze kuvuga ngo barahari kubera ko tabanye abasore bo badada mupo. Nabo abanye bakavuga ngo barahari nabo amasiri mu rwa Kristo. Ababyeyi b'umukobwa b'umugeni nabo bamuzana mu biganza bya Kristo. Abashyira mu byinshi Papa, umwana wawe arakuze yakuba mu rugo rwe abishiriza umugabo nazaye n'ibyo byashiririye abana abamama nibo kenshi batoza abana babo no guteka no koza ibintu tumubaze amashyi menshi umupapa. Umwana wawe arakuze anaendelea kuonyesha anaendelea kwa zaidi sana endelea basi niba akuze umushyire mu biganza bya Kristo. Umwana w'umukobwa nazasiga ababyeyi be papa na mama we asange ubu bazarwubakana uyu wawe niba uratubwira niba ari we aba papa na mama. Inyuma ye hari abarunabe barari bateranye mikrofone ari gutinya umugeni barari beza n'uyu cyane kubera kumurusha bijyana mupo bijyana mu mutero murari wumvishije utagere kuzingira urugo hariyo abandi bageni umuntu ntabwo yamenya azamura mu bibogo amashyira mu rwa Kristo. Mariya Kristo kuzagabanyuka mu rugo rwanyu, amafaranga, ubutunzi, inka, amamodoka, kandi muri munsi namwe Kristo abasubize kuri pozisiyo. Amen. Amashyira mu rwa Kristo. Amen. Famille. Dusanga umuntu famille ntabwo twakora icyo ari cyo cyose umusore ataratubwira niba kwe uwo yarambagije ari we. Kubera ko muri Bibiliya dufite amateka y'umuvandimwe wacu witwaga Yakobo yagiye kwa nyirarume Labani akorera umugeni uwo yakunze imyaka 7 ishize ntabwo niwe wamuhaye
baramuhindurira bamuhareya kandi yarashakaga nde Rasheli. Sasa kugira ngo duce ayo marimanganya, umusore ubona no bamutwikiriye kuko Yakobo bamugejeje bamuhaye umugeni bamutwikiriye, aragenda arishebe wa ubweye ajya gusanga wape byagiritse. Ebana umurekuye kwanza uvana kano kaboro ati ugafungure utubwire boro tu utubwire niba ari we cyangwa se niba atari we kitaye birangira, niba ari we turakomeza. Papa niwe anasimeji niwe amen. Ebana ijana n'abantu batashobora Imana irabishoboye bongo kweli aba komera amashyi menshi Kristo. mukunzi wanjye Rasheli Mukeshimana tuvanye kuri uyu munsi ntabwo nari ko wagerwaho. Nakunze benshi ndambagiza benshi nagiye hirya no hino ariko umunsi nakubonye umutima wanjye waratimbaguje. Fata umwanzuro wo kuza kukurambagiza. Nizera ndashidikanya yuko wamfataga nk'umufariseri nk'abandi basore bari hano hanze. Ariko njye nari mfite umugambi aho mvuka nta musore urakora mariage, ngo yambare ikoti yubahishe umugeni we. Ariko njyewe Rasheli wanjye utumye mba uwa mbere nanjye nambaye ikoti. Izo karande zo kudakora mariage aho mvuka uko uyu munsi nanjye nambaye ikoti nabanje kubigaragaza imbere y'abantu n'imbere y'Imana kari wowe ntoranyije kumbera umufasha urubavu rwo mu mbavu zanjye ibyishimo byanjye mama w'abana banjye umvanye kuri banyubahishije. Ni ukuri nabigerageje kenshi bikananira. Ariko kugira ngo amadayimoni n'abarozi na satani bamenye ko ubukwe bwa mbere Imana yahuje ari mu busitani bwa Edeni. Natwe dufite ubwo burenganzira. Niyo mpamvu nanjye nateye intambwe. Ndahangaha sheri wanjye zakubera umugabo mwiza.
nzakubera umugabo mwiza. ngiye gukorera imbuto nziza. Ngiye kugukorera imbuto nziza. ntabwo nzakugereranya n'abandi bagore. Ntabwo nzakugereranya n'abandi bagore. ntabwo nziyambika ntarakwambika. Ntabwo nziyambika ntarakwambika. ntabwo nzaguhisha ibanga. Ntabwo nzaguhisha ibanga. niwe uzambera byose. Niwe uzambera byose. uri umufasha wanjye. Uri umufasha wanjye. uri ibyishimo byanjye. Uri ibyishimo byanjye. niwe uzajya umpumuriza. Niwe uzajya umpumuriza. abagabo duhunyura mu bintu byinshi. Abagabo duhunyura mu bintu byinshi. ariko nizera ko ntacyo nzagukinga. ibyanjye byose ibyo ntunze n'ibyo nzatunga ndabiguhaye. ni ibyawe wowe jenante. hano hanze abagabo benshi bakubita abagore babo. abandi bakabashakira abandi bagore. ntabwo nzagukubita inkoni. nta nicyo nzagukubita kindi. nzagukunda kandi nzagukorera byose. nanjye ubwanjye ndi uwawe. ababiri urareba uko iyi mpeta imeze. nta mupaka ifite. niko urukundo rwanjye kuri wowe rutazagira umupaka. ntawe uzagusuzugura mpari. nzakurwanirira. nzakurengera. naragira n'ushobora ansenge akuntanye nawe. nzarwana intambara. n'imbuga nzayivamo ndwane n'iy'umubiri. boheri bagusuzugura umugore mu maso kandi kugira ngo nkomeshe abadayimoni. abarozi na satani ubwe. nimba mbigerageje kubera ko iwacu muri sede refugee nta busambanyi bubamo. ariko kugira ngo mubagaragarize ko bishoboka. ninambigerageza ngaguca inyuma. icyo gitanda nzajya kuraramo. n'undi mugore nzakigwemo. ndayikwambitse nk'ikimenyetso cy'urukundo no kwizerwa imbere yawe. kandi Kristo abimfashemo. amen. inyigisho z'amashitani. amabiti sheri wanjye Israeli. umore ibintu birenze ubwenge.
sinanditse ko nanjye nakwambara ikanzu yera. Nanditse ko nakwambara ikanzu yera. Aho mvuka kwambara ikanzu yera urushungi ni ikizira n'ubigerageje iyo adapfuye arapfusha. Ariko nizera ko ahangaha mpagaze ni ku Mana nzima uko nyambaye dufunguriye imigisha n'abazadukomokaho bazayambara. Ukiza kundambagiza bwa mbere nabonye uri kunyigisha nabwiza abantu umufariseri n'umusore twari tunyuze mu bintu bikomeye amateka atari meza ashaririye imisozi ibibande mu mabuye mu bivumo hose twagezeyo ariko inzira igira iherezo. Hano ku murwa w'umunyiro Imana irabikoze. Ibyo wansezeraniye urabigaragarije. ukunyubahishije ndabizi hano hanze abakwifuza ni benshi bifuza ko ari umugabo wabo ubwo ari njye utwaye igikombe nkaba mwifitiye nanjye ndagusezeranyije yuko nzakubera mama w'abana nzakubera umutima w'urugo nta banga nzaguhisha ntacyo nzagukinga kandi ahariho hose nzavuga ubugabo bwawe ibyo ukora kandi usubiza ibyifuzo byanjye wabwo kwiga ibyifuzo by'umumama ntibikemurwa n'umupapa. Satani n'abambari be bari bicariye ubuzima bwacu ariko ubwo duhagaze ahangaha ukaba ujya ndetse ikanzu yera ukemera ko dukora mariage imbere y'abantu imbere y'Imana n'ibyacu byose Imana irabifunguye. Nureba ko n'impeta imeze nta mupaka igira nta mupaka ifite kuko idafite umupaka niko nanjye urukundo rwanjye rutazagira umupaka. kuva uyu munsi ntugire wasiwasi njye wese wera ku musatsi kugera ku manono ku nzara nduwawe rekana ubwoba nta wundi uzakuntwara ntuzanshaka mu gitondo nduwawe nujyana kumutwara tayari shuri wawe nijoro ntuvuge kugira ngo abadayimoni n'abarozi bumve iwacu mu murwa w'ubuhungiro nta busambanyi bubamo ninibeshya ngajya guhura n'undi mugabo utari wowe nanjye nzabe kuri icyo gitanda.
chere wanjye nuwawe wese nta uzantanya nawe kuva umunsi y'impeta y'ikirango cy'urukundo ndayikwambitse kugira ngo ugaragarize ko ndi uwawe urukundo rwanjye rwose ari urwawe na Kristo muzima abifashemo. Amen. Amashyi y'umuntu kwa Kristo. Amen. Amen. Sasa ndio Biblia ivuga ubukwe bubaho n'umuntu wese. Bahaguruke sasa. Ese bikoranye muri byose? Mariage, mareba, televiziyo, mariage n'abaranye, papa Israel iraboranye. Mama Rachel iraboranye. Ntibigemutse. Arubwiye kwinjira mu burenganzira bwanyu. Amamepi. Basi nawe ramuri kiganza ngaha. Ramuri kiganza cyangwa. Kristo muzima w'u Rwanda aho Mana y'imurwa buhungiro ushoboye byose kugira ngo utaravuga mureke ngende mvuge mwe murambura ibiganza. Okay, uri Imana ishoboye kuva uyu munsi ugaragarije abavandimwe bacu ushoboye ibyo batekereza ko bitangirwaho uyu munsi bigezweho. Niyo mpamvu nakwinginze imivugo yose karande z'imiryango zari ziboshye aba bavandimwe bacu zisenyuke, ubutunzi bwabo bugende bufungurwe. Watubwiye neza ko turenge gusura ishusho yawe. Uyu muvandimwe wacu na mushiki wacu nabo bari gusura ishusho yawe. Imigisha yose iri muri Bibiliya kuko nabo ni abanyamugisha wibasesekazeho, bagende barye bahagiye, batunge batunganirwe, bagende bubaka amazu, bagende babyare hungu na kobwa. Ibitero byose Satani ashaka kubagabaho azasange uri kumwe nabo, azanejwe. Imigisha yose yanditswe mu gutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo wa 1 kugeza kwa 14 ugende ibasesekazeho. Kristo agenda abagira umutwe mutokuza bimirizo, abagira abambere mutokuza aho banyuma. Muzahahe muronke, muzahinge mweze, mu rugo rwanyu ibyo kurya bitandukanye bizahoremo: ibirayi, ibishyimbo, ibijumba, ibihaza, umuceri, inyama, inkoko, intama, imbuto, amata, ibyo kunywa bitandukanye Kristo agenda bibahe. Kandi uyu munsi karande zose imigambi yose y'umwe Satani n'abambari yose ineshwe. Kristo agenda ababere byose, ababere umujyanama ukomeye. Umwana w'umuntu atukuzabera umujyanama. Uzaza kubasenya azasenyuka ataragira mu rugo rwanyu. Uzazana imigambi mibi izamufate atarabageraho. Kandi imbuto zo mu nda zanyu zigende zibona umugisha. Mariage, amadiplome, amashuri meza, ubucuruzi bukomeye, amamodoka, imirima, kubita abadayimoni, kubwiriza ubutumwa abantu bakabohoka. Ibyanyu byose byari byicaye ku munsi Kristo agenda bifungure. Kandi kuruta byose imbaraga z'Imana arizo zizabafata, arizo zizabashoboza byose.
ikiruta byose kamba ry'ubwamikazi Kristo agenda ribambike utokuzanira aho muzahora munezerewe utokuzanyarwa aho muzahorane ubutunzi abazazi banyu bashonje bazataye bahaze abazazi banyu barwaye bazataye bakize abazazi banyu bari poseze bazataye barigeriyuvure kandi kubasha muri bavuga n'umuhanuzi w'Imana muri Rwajiri nubasha bavuga n'amategeko y'igihugu kuva umunsi ntabwo mukiri Israel na Rachel ahubwo mubaye umuryango wa Israel n'Imana y'urugo bwira hamwe icyubahiro amen. Yohana kuraya sasa ndetse n'umugabo we bazaba isukari mu rugo rwabo. Shalom family. Yes. Natwe abakoze ubukwe n'abaririmbyi bacu kuko turabaririmbyi bo gusifuza Kristo. Ubwo rero abaririmbyi bagenzi babo bateguye isake kugira ngo igire ababyutsa mu gitondo ntibakaryamire dukomeze gukora umurimo w'Imana. Amen. Amakuru isange umutwe n'amababa naryamye byose biri gusinzira ntabwo twitaga n'abafunguro imigisha n'ijambo nawe aranazimana amababa bino n'abagufotore n'abagaragara uruhande rwanjye nawe bagize neza kutubyarira umusore n'abafite impano n'abazanye impano ntayo aba hindukira gutya sasa hindukira umufotore wana fotore kadete amen shusho tukufu kwa Kristo turishimye nyirasenge
najya nabonye Kadete afite nanze kumuhaga sukuri yariguza ngo ari amasasu twagazangana ariko wananiwe mama ariko wananiwe aha ari amude foto bana amen sawa imano zize mikrofone na Shalom family. Nanjye ndishimye ku bwa mukuru wanjye ndamusezeraniye ko uyu munsi nzamuhereza impano mubwira ko agomba kwinezererwa nanjye ideni rivuyemo Imana yamurindaje izakubakire kandi mariage n'amamariage azafungurwe no ku rubyaro rwose nanjye ntabuzemo amen. Amen. Arabafite impano basi twasubira mu byicaro byose biramo bazanire bahasha impano ntariba ikibazo bari kuzajya bahasha ngaruke mu bazanire bahasha abana hano hari amayero n'amadolari n'amanyarwanda yose aranga bongo ubahe mikrofone n'ababwira impano bagatanga impano yabo babanza babwibasha shusha ndakuvuga Kristo uyu munsi Kristo akoze igitangaza mariage irabaye bongo gwiri nawe yawe irakurikiraho nawe yawe niyikurikiyeho amabibi amen shusha utukufu kwa Kristo mwereze ibasha abantu mwereze ibasha no kuzya ntabwo rero twazigwezi nanga shusha utukufu kwa Kristo bari gutegura impano mama tukoze ntabwo yishimye mbona umusore wambaye ikoti urishimye cyane mama uyu ni musaza wanjye ukurikira nanjye muhaye isake izajya ibakangura bakajya ku mirimo bagomba gukora kugira ngo bahahire abana nabo ubwabo biteze amashyira impundu nyinshi murakoze mama namwe Kristo akomeza abigisha byinshi amen isake ngiyi mama brani isake ngiyi amen basi kubera dusengera amazi bagira bataruha twasubira ku byicaro amen basubira ku byicaro bare na mari abageni gukina shusha utukufu kwa Kristo nawe uzamukurikiye amabibi ubwo bukurikiye n'ubwawe waba kweli
kandi nk'uko bakomeje gusenga Imana kugira ngo izabafashe kandi tudashidikanya na gato ko Imana amaze kubemerera yego kikaba ikimenyetso gikomeye mu buzima bwabo. Rakoze cyane Fulgence. Murakaze cyane. Umuhungu agira ubwira no kuri Fulgence urantangaje no kuri. Ndagira ngo mwifurize kuzahorana umurava, kwifurize kuzahorana ubwira kugira ngo ubuzima bwanyu buzarangwe n'ibyiza, ubuzima bwanyu buzarangwe n'umugisha w'Imana, kubera ko nakubonanye ishyaka ryinshi n'umurava wo gukora. Ndinginga Imana y'umwishe kugira ngo izagushyigikire kandi urugo rwawe ruzakomere fatanije na kenshi Imana y'umugisha. Hanyuma noneho reka dusabe bishinzwe ubufatanye bukomeye buzaranga urugo rwanyu nk'uko mwabyiyemeje. Ati nuko bizagenda, nuko tuzakira abashyitsi bazashyika iwacu, nuko tuzahora tunezerewe turi imbere y'inshuti n'abavandimwe n'imiryango yacu yombi. Tuzahora twifuza ibyiza mu rugo rwacu kandi twafashe igihe cyo gusenga Imana irabitwemerera. Ayo ni amagambo y'Umukesha na Fulgence yanjye. Murakoze cyane. Munyame twongere tuhuze ibiganza tubashimire. Murakoze cyane, murakoze cyane. Urifuza ibikoresho byiza cyane by'ikoranabuhanga kandi byuje ubuziranenge? Gana Active Technology Company Limited cyangwa se ATC, dore ko hano bagufitiye imashini z'ubwoko bwose, desktop na laptop, Cisco switch ndetse na Cisco routers z'ubwoko bwose, amaseriveri, amaprinter, amaprojecteri, network cables, wireless adapter, amayekuteri meza cyane, RAM za mashine zose n'ibindi byinshi bitandukanye. Muri ATC kandi banagusanira ibikoresho byose byawe byangiritse maze bikongera bikaba bishya. Akarusho noneho uguze byinshi bayimugereza aho bijyanye na installation igakorwa ku buntu. Active Technology Company Limited baherereye mu mujyi rwagati ku muhanda w'amabuye uri imbere y'inkuru nziza munsi ya La Poche Hotel.